mwese mwese ngukurikira gahunda za BTN TV muri amasaha ya 6 n'igice kubagezaho amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa kane Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken ndetse n'itsinda ry'abayobozi bamuherekeje hano mu ruzinduko akomeje kugira hano mu Rwanda naho bamwe mu baturage bavuga ko basengerwa amazu yabo kuko ngo baranizwa kukubona ibyangombwa byo kubaka hanini ngo bagendeye ku bushobozi buke bafite hanze y'u Rwanda turazahabwira ko ambasaderi w'Ubushinwa yashinje Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba nyirabayazana w'intambara yo muri Ukraine no gushaka gusenya igihugu cy'u Burusiya ikaze muri makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangira Iriane Iradukunda handikwe na Irakoze Pacifique ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyumba na makuru kandi hagiye guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda reka tubere ku kuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu munsi yakiriye umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken n'itsinda ry'abayobozi bamuherekeje mu biro by'umukuru w'igihugu Blinken yahageze hari kumwe n'abandi bayobozi batandatu bari mushinzwe ibikorwa bya ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Rwanda Perezida wa Repubulika nawe yarari kumwe n'abayobozi batandatu barimo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Dr. Vincent Biruta impande zombi zaganiriye ku gukomeza umubano hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda ndetse n'umutekano wo mu karere ibi biro bikaba byasobanuye bigira biti muri iki gitondo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken mu biganiro byo gukomeza umubano w'ibihugu byombi n'umutekano wo mu karere Blinken n'itsinda rye bageze mu Rwanda bavuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku munsi w'ejo ku itariki ya 10 Kanama niho bavuye muri icyo gihugu cy'abaturanyi aho bagira uruzinduko rw'iminsi rwibanda kuko Blinken akaba ari kugira ikiganiro n'itangazamakuru hano mu Rwanda. Yandi makuru twabateguriye makuru yacu reka tuyakomereze mu ntare majyaruguru mu karere ka Musanze aho abaturage bakoze imirimo yo gusakara ibyumba by'amashuri mu kigo cy'amashuri cya Nkurura giherereye mu murenge wa Nkotsi ho mu karere ka Musanze bavuga ko nyuma y'imyaka ibiri bashoje imirimo yo gusakara muri icyo kigo cy'amashuri ngo kugeza ubu gemeza mirimo bakoresheje atari bishyura amafaranga bakoreye bagasaba ko bakishyura igihe ubuyobozi bushimangira ko bugiye gukurikirana iki kibazo bwemeza mirimo akavuga ko impamvu hatarabishyura ngo byatewe n'uko umurenge watinze kumuha amafaranga bituma nawe ngo atishyura abaturage muri rambuye na Gaston Nirembere aba baturage baravuga ko bakoze imirimo yo gusakara ibyumba by'amashuri ku kigo cy'amashuri cya Nkurura giherereye mu murenge wa Nkotsi wa karere ka Musanze none ngo hashize imyaka ibiri bashoje imirimo bakoraga rwiyemeza mirimo wabakoresheje atarabishyura amafaranga yabo nakoze ku mashuri ya Nkurura muri komene muri murenge wa Nkotsi kuri Nkurura none ariko dukoreshwa na rwiyemeza mirimo aduhaye akazi witwa Savio ubwo kugeza n'ubu ngubu twarirukanse wapi ku murenge hihi wapi kugeza n'ubu ngubu mu bigaragara ko twubatse amashuri tubaka igisenge cy'amashuri ya groupe scolaire nka Nkurura duhaba akazi na guhemeza mirimo nzabona impaye François Savio aza kutwambura aje kutwambura tutakira inzego z'ibanze kuva twatakiye directeur twakoraga hari abireba abiziho dufashe no kuwandika ibaruwa itwishuriza ayoheza ku murenge byagiye cyo bifata twandikiye tubimenyesha ubuyobozi bw'akagari burabizi tubimenyesha ubuyobozi bw'umurenge burabizi tubonye ubuyobozi bw'umurenge butari kutwumva neza cyane ngo ikibazo tukigeza ku karere mu bigaragara twabonye ko baduciye amazi aho ikibazo cyajya ku karere ukumva umuyobozi arakubwiye ngo isubire mu bunzi kutuje mu bunzi urumva ko icyo gihe twababwiye tese ara karere ari nabunzi w'akagari kugo he mu kagari akagari niko gafite ingufu kurusha akarere ari mwe mwamuhaye akazi ni guyemeza mirimo twakoresha rupande ku mashuri ya primaire ya Nkurura ariko twarishuze imyaka ibiri hari irashize kugeza na nubu twagiye ku karere nk'inshuro zirenga 8 batubwira ko baramubwira katwishura ariko kugeza na nubu ntabwo yari yatwishura
Aba baturage baravuga ko kubera igihe gishize ari kirekire basiragira bishyuza amafaranga bakuriye kugeza amaginga ya bakaba batarayahabwa ngo byabagizaho ingaruka zikomeye zadindije imibereho n'iterambere by'imiryango yabo. Ingaruka twahuye nazo kuko twakoraga dukorera imiryango turebe ko abana bakwiga tuhatangire tubagura inifomo tubagura makayi ubwo twaradindiye abana baradindira turi ki kubafashisha nuko bamwe ntibiga neza kubera abandi za mituweli ntizaboneka kubera kuba twambuye ubwo ibyo byatugereho ingaruka cyane n'ikindi kwiteza imbere ari amafaranga reba nko mfite 52 mugenzi wanje afite 52 undi afite 44 ubwo rukumva ayo mafaranga mu rugo waguramo n'agahene cyangwa iki cyangwa ukayatangira umwana nk'uko nabivuze mu kanya ariko ibyo byose ugasanga bitugizeho ingaruka. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko bakwishyurwa amafaranga bakoreye kugira ngo bafashe kwivana mu bukene dore ko ngo igihe gishize basiragira ari kirekire. Icyifuzo cyacu ni uko mwatuvuganira nk'abo banyamakuru uhine tukari ukundi hari batwishyura nubwo bwose gazaza gameze nk'acu tagize icyo gatumba ari ariko wende tukayabona. Hamwe mu nkigisho ry'abaturage mukamwa tuvuganira bakaba mwadufasha kuba mwatwishyuriza. Nzabona Impaye François Xavier niwe rwiyemezamirimo wakoresheje aba baturage nawe yemera ko ababereye mu ideni gusa ngo gutinda kubaha amafaranga yabo byatewe n'uko umurenge watinze kumwishyura hagataho mu gihe umurenge wamwishyura nawe akazahita yishyura aba baturage dore ko ngo muri iyi minsi ubuyobozi bw'umurenge Nkotsi bwamwemereye ko bigiye kumwishyura. Nagize ikibazo cy'uko umurenge watinze kumwishyura ariko umunsi w'ejo navuganye na executive w'umurenge ambyira ko bari bunyishyure nanye nkabona uko nkiranuka nabo baturage. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkotsi Kabera Canisius avuga ko hari amafaranga umurenge wasigaye mu rwiyemezamirimo wakoresheje aba baturage ngo bakazayamuha ruko amaze kwishyura aba baturage yakoresheje. Amafaranga aracyahari twamusabye ko abanza agakemura ikibazo aya mafaranga ye tutaramwishyura tukayamuha ruko amaze kutwereka ko yishyuye. Umuyobozi w'akarere ka Musanze bwanara muri Janvier aravuga ko iki kibazo cy'abo baturage bakizi kandi ko bagerageje kugiha umurongo kubera ko abo baturage hari amafaranga batumvikana gahuna rwiyemezamirimo gusa ngo ubuyobozi bukaba bugiye gukomeza guhuza abo baturage na rwiyemezamirimo wabakoresheje mu rwego rwo kureba uko bakwishyurwa amafaranga bakoreye. Nibuka ko twabakiriye ndetse tukagerageza no kubahuza n'uwo rwiyemezamirimo wabakoresheje. Noneho rwiyemezamirimo ibyo yemeraga yari 100,000 noneho nayo mafaranga ayasiga ku murenge kuko mbyibuka abo ngabo bakavuga ngira ngo bo barekaramaga arenze ayo ngayo 40,000 none tubagira inama tuti mu gihe umukoresha aravuga ngo ibyo yemera yabakoresheje nayo ngayo 100,000 tubagira inama tuti mwabaye mufasha ayo ngayo 100,000 mugasigara murekarama ayo yandi rwose ayasiga no ku murenge kwa Gitifu w'umurenge hari Gitifu wagiye arayamusigira abandi banga kuza kuyafata babagira inama ko baba yafashe Gitifu yanga gukomeza kubika amafaranga aza kuyasubiza nyirayo. Icyo twe twagerageje cyari icyo ngicyo kugira ngo byibuze babe bafashe ayo ngayo ibindi bikomeze nyuma tunumva ngo ari aho ngaho twe twagarukiye. Uretse kuba abo baturage bavuga ko baheze mu gihirahiro nyuma y'aho rwiyemezamirimo wakoresheje atabishyura amafaranga yabo ku rundi ruhande rwiyemezamirimo na bavuga ko imirenge ya Mukona Nkotsi bari baragiranye amasezerano yo kubaka ibyumba by'amashuri ngo ikaba yaratinze kumwishyura. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bukavuga ko amafaranga yose yoherejwe ku mirenge hagataho uyu rwiyemezamirimo akaba yakomeza kubaza ubuyobozi bw'imirenge impamvu batayamuha byakwanga akarere kakaba kabimufashamo. Gaston Nirembere, BTN TV. Umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ntiwatuza umwana wawe ataguwe neza. Gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda, ahubwo ibyinshi bigenda nabi. Umwana wambaye pampa itari ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi. Ese wakora iki ngo ibyo bikemuke? Icya mbere ni amakuru aguha igisubizo wifuza. Icyo gisubizo nta kindi ni ugukoresha pampa za Baby Steps. Pampa ya Baby Steps irihariye kuko ifite wetness and cater, tukaba rutuba bitwa icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana yayikoresheje cyangwa atarayikoresha. Iyo umwana yayikoresheje utwo tuba bidusibamaho, nawe atarayikoresha tukaba tukigaragara. Umwana wambaye pampa ya Baby Step ahorana akanyamuneza bigashimisha umuryango. Umuryango wishimye kandi utekanye n'uwahisemo kwambika umwana wabo pampa za Baby Steps. Pampa za Baby Steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu.
BTN Event Live uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona ngo ubone ibirori inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na private link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane waduhamagara kuri 0788 4545 45 cyangwa 0788 6564 58 BTN turayoboye muri service za live. Babyeyi, umwana watsinze neza akwiriye gushimirwa, ariko kandi n'uwatsinzwe tukamwereka urukundo rumukangura ubwonko ubutaha agatsinda neza. Nimuze tubajyane kuri Bambino Super City mu myicungo igiye itandukanye y'abakuru n'abato. Abageni namwe ngaho kwifotoreza amazi ubudasabye imyicungo bukababera urwibutso rw'ibihe byiza mwagize. Ibigo by'amashuri namwe afite muhuriye n'abana iyo mubazanye ari benshi turabakaturira maze bakayigira amasomo menshi bitewe n'ibyiza bihatatse. Bambino Super City iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo umurenge wa Rusororo wenda kugera mu mujyi wa Kabuga ni munsi y'umuhanda. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788 5522 4646. Urabona ukuntu iyi vewiti ya Land Cruiser isharamye, ukuntu bambitse ibigo noneho byo birarenze we. Ni muri Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 6633 33. Duhindura imodoka tukazi ubundi buranga buhebuje dukoresheje ama body kits, body parts na interior design biva muri Japan na Dubai. Duhindura imodoka zikuze tukazigira nouveau modeli bitewe n'izarizo. Amatara, ama parashoke, ama use, ama radio, ama jante, ama pine, ama tapi, imireko, marche pied, byose tubyambika ikinyabiziga cyawe. Dusanga aho dukorera mu Gatsata, ujya kuzamuka mu cyerekezo ahari sitasiyo ya esanse kuri pompe ya peterole. Uzasanga icyapa kinini cyanditseho Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 6633 33. Kerekeje mu yandi makuru twabateguriye, hari bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gasabo bavuga ko ngo basenyerwa amazu yabo kuko bananizwa kubona ibyangombwa byo kubaka, ahanini ngo bagendeye ku bushobozi buke. Bakavuga ko ngo bahitamo gutanga make ku nzego z'ibanze ngo babone aho bakinga umusaya. Ni mu gihe ubuyobozi buvuga ko ngo hari abayobozi ngo bahabwa amafaranga make kugira ngo abaturage babe bakubaka, gusa bagashimangira ko ibi bidakwiriye. Aho ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo buvuga ko ngo ibi bisa nk'aho ari nka bya bindi bavuga ngo ijya abapfu birirwa ngo n'abapfumu, bukaba bubitangaje nyuma yaho ari umuturage waraye hanze mu murenge wa Kinyinya nyuma yo gusenyerwa inzu yari yuzuye. Ibarushimuwe biho iki Kevin Christian. Ni ryari mu Rwanda wabonye batanga ibyangombwa byo kubaka? Ni bangahe mu Rwanda bigufi babiho? Ibyangombwa gitanga ari uko umuntu ari afite parcelle yujuje ibyangombwa. Noneho kandi ya parcelle igihe sifite ubushobozi bwo kuyibona. Ahubwo ajya aburana avuga ati kuki bansenyeye kandi wenda yerekane ko afite ibyangombwa n'adafite ibyangombwa. Bakagusaba ibintu udashoboye kandi ubushobozi bw'abaturage ntabwo bungana. Mu Rwanda hari abaturage b'abakene n'abakire. Ikibazo cyo gusenyera abaturage inzu ziba zimaze kuzura ziba zarubatswe hatatswe ibyangombwa gikunze kumvikana by'umwihariko mu karere ka Gasabo no mu tundi turere tugize umujyi wa Kigali muri rusange. Abasenyerwa bose bakaba bumvikana bavuga ko ubushobozi bwabo usanga budahura n'ibisabwa birimo ingano y'ikibanza ndetse n'ibikoresho bigenderwaho birimo kuba amatafari ya rukarakara abatemewe. Se n'umuturage n'umwe ni ryari mu Rwanda wabonye batanga ibyangombwa byo kubaka? Ni bangahe mu Rwanda bigufi babiho? Ni bandi bashyiraho amananiza baravuga ngo ni 2020 wabijyana, bakagusaba ibintu udashoboye kandi ubushobozi bw'abaturage ntabwo bungana. Mu Rwanda hari abaturage b'abakene n'abakire. Bagomba gushyira rero mu byiciro abantu bakagira uko bagomba kubaho. Abantu ntabwo ubushobozi bwose bungana. Iyo ugiyeyo bagucisha hirya bakagucisha hino bakaguca amafaranga utabasha kubona. Icyangombwa gitanga ari uko umuntu ari afite parcelle yujuje ibyangombwa. Noneho kandi ya parcelle igihe sifite ubushobozi bwo kuyibona nta cyangombwa cy'inkarakara
Masabo. Gasamunyiga Claude ufite umuryango w'abantu batanu utuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya akagari ka Gashara umudugudu wa Kami yasenyeweho inzu ku munsi w'ejo hashize n'ubuyobozi bw'umudugudu yari yubatse nyuma yo gusenyerwa indi nzu ye yari mu gishanga aho nyuma yo gusenyerwa ubugira kabiri ubu yararanye n'umuryango we w'abana batanu mu ihema mu itongo ryashenywemo iyi nzu kuko avuga ko nta handi yafite yakerekeza uyu muryango. Njyewe muturage w'Ikami ejo wasenyewe inzu n'ubuyobozi bw'umudugudu, tukaba twaraye hanze n'abana mu ihema mu mbeho nyinshi mu mibu myinshi, tukaba twabasabaga kugira ngo mudutabare mudutabarize mudukorere ubuvugizi. Benshi mu basenyerwa amazu bahuriza ku kuba bakwa amafaranga make n'abayobozi b'inzego z'ibanze bityo bakubaka ngo kuko bitakumvikana uburyo umuturage asenyerwa inzu amaze amezi ane atuyemo yarayubatse mu gihe kingana n'amezi atanu abayobozi bayireba kuva muri fondasiyo kugeza isakawe. Ubuyobozi buraho ngaho urinzi ujya no kurabasha kunda wubake ukabahereza cya kintu wenda cyabona ni fanta cyangwa ni iki ibanga simbyita ruswa harida bitsinde nkari mabuke cyangwa databuke inzu urayizamuye bararebera turuka hari ku kagari nandi ku mudugudu uzamukugere kunuza ku murenge bose ababizi. Umuyobozi nshingwa bikorwa wungirije wa karere ka Gasabo Mudaheranwa Regis avuga ko koko hari abayobozi batari shyashya harimo abarya amafaranga y'abaturage kuko atari bamarayika akageranya abaturage n'abapfu naho ababarira amafaranga ari babayobozi bo akabageranya n'abapfumu ati by'abapfu biribwa n'abapfumu ahubwo ajya aburana avuga ati kuki bansenyeye kana ni twende yerekana uko afite ibyangombwa n'adafite ibyangombwa. Ni ukuvuga ngo ntabwo turi abamarayika dushobora kumenya ibintu byose, ariko we nibamusanga bakamuvuga akavuga nk'uko atataza akantu atangire se icy'akantu yubakira ikiti akajagari ibyo kuvuga ngo hari icyangombwa kirakomeye bakanyura mu bakomisiyoneri ari n'abayintelekitual n'abanyamafaranga banyura mu bakomisiyoneri ni akantu uko nyine wa mugani baranakarya ariko nyine evidensi ikagorana kandi iby'abapfungu biribwa. Benshi bavuga ko mu gihe ibyangombwa byo kubaka ngo habonwe aho gukinga umusaya ku miryango ifite amikoro make bigisaba ibisa n'ibigorana ndetse no kuba hari abayobozi barya amafaranga y'abaturage babeshya ko bazabafasha bakubaka badasenyewe ari bimwe mu bizatuma imyubakire yo mu kajagari muri uyu mujyi wa Kigali itazacika byoroshye. Gusa ubwo yagiranaga ikiganiro n'itangazamakuru umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubingisa Pidance yavuze ko abaturage bakwiriye gufatikanya n'ubuyobozi bakirinda cyashyira ubuzima bwabo mu kaga birimo imyubakire y'akajagari kuko uburyo bubakamo buba butizewe bitewe n'uko baba bacungana n'abayobozi ku jisho kandi ibyo byatera impfu za hato na hato mu bihe by'ibiza. Ntabwo habayeho kuvuga ngo umuntu yasenya ahubwo ni ukugirwa inama no kuvana ubuzima bwe mu kaga, kandi ibyo nibaza ko bino mu nshingano nkatwe tuba tugomba kureberera umuturage tutagira ubuzima dutakaza. Byabibabaje rero hagize mu gitondo tukumva ngo imvura yaguye yatwaye inzu yatwaye n'abari barimo kandi twagombye kuba twakwicara twabitekerezaho tukagira n'ingamba twafata. Ibarushimwe biwiki Kevin Christia BTN TV i Kigali. Kwerekeje mu karere ka Kicukiro bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Masaka mu kagari ka Mbabe baravuga ko ngo babangamiye no kuba nta mazi meza bagira bitewe n'uko ngo bakomeje gukoresha amazi y'ibishanga aho bashimangira ko ngo hakomeje no kubatera uburwayi bagasaba ko bahabwa amazi meza. Ni mu gihe ubuyobozi buvuga ko ngo hari gahunda yo gushyiraho amavomo muri aka gace. Iradukunda Jeremy. Amazi nayibura mu mudugudu wa Kabeza mu kagari ka Mbabeho mu murenge wa Masaka aho abaturage batuye muri uyu mudugudu bakomeje kuvuga ko ngo bavoma amazi yo mu gishanga akaba ariyo batekesha akaba ari nayo banywa aho bavuga ko ngo ibi bikomeje kubatera inzoka. Amazi yo guteka tuyavoma hano mu rufunzo. Amazi y'igishanga nayo barayavoma kuko nyine iyo udafite ubwo bushobozi avoma igishanga cyase igiye naho ngaho yabuze. Reka da amazi twarayabuze singiki do n'icyo kwinywera ubwo rufunzo rwa hano hepfo. Amazi twarayabuze yabitwicira ubuzima cyane byo abantu ubu ngubu inzoka zaraba amazi kubera iki kunywa bino bizi ibyo hano hepfo mu rufunzo. Amazi abantu bavoma igishanga benshi bavoma igishanga mbega mu gihe cy'amazi yabuze imvura itagwa bavoma igishanga bakagitekesha. Kuba muri aka gace nta mazi meza habarizwa abaturage basaba ko bahabwa amazi meza kugira ngo ubuzima bwabo bwomeze kugira ubuziranenge.
twifuza amazi meza tukabaho nk'abanyarwanda. Ubonye amazi meza. Ha inzoka za inzoka zagabanyuka mbese zagabanyuka kabisa. Hagira inzoka zongera gufata abanyarwanda. Ukumva hano ahantu hari tiyo kugira ngo zagere kuti ukuri nk'umuturage utuye hano ni hafi kilometer. Ukumva hano bacishemo umuyoboro w'amazi yadufasha cyane. Nduwa Yesu Arufiredi n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Masaka we yatangarije BTN TV ku murongo wa telefone ko iby'iki kibazo koko babizi ngo gusaba harimo gukorwa inyigo y'uburyo ngo bakongera amavomo muri aka gace kugira ngo aba baturage bagomeze kubona amazi meza ngo kandi ahagije. Uko iminsi igenda izahari gahunda nyinshi zo kongera amavomero ubu muri iyi minsi hari gahunda y'umuyoboro mushyashya urimo gukorwa izewe ko zakongera amazi muri ya zone bakajya babona amazi muri rusange nk'uko abandi babona amazi. Ni mu duce dutandukanye two mu mujyi wa Kigali hagomeza kugenda humvikana bamwe mu baturage bagenda bataka bavuga ko n'amazi babona mu gihe ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi isuku n'isukura wasake gitunganya amazi angana na metero kibe 120 ku munsi mu gihe abaturage bo mu mujyi wa Kigali bo bagomba gukoresha amazi angana na metero kibe 145 ku munsi. Byumvikana neza ko amazi atunganywa buri munsi adahagije kuba yakwira abaturage bo mu mujyi wa Kigali. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho Kiofel Magodoro Dodoma. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15. Now yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza byizihiga muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 60 ndege ububiko bw'amajiga 256 umuvuduko wa rame y'amajiga 8 na android ya 17 n'izindi nyinshi nka come on 17 pro spark 7 ku giciro cyo hasi cyane twashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye proposiyo ihebuje aho ugura telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza, hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 21 23 25. Muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Muri aya mezi y'impeshyi cyangwa se iki hakomeje kugaragara ibiza biterwa n'inkongi z'umuriro zitandukanye zitwara ubuzima bw'abantu zikanateza ibihombo. Mutura Rwanda, dore ibyo usabwa kwitwararika. Irinde gutwika amashyamba, ibyatsi cyangwa se ibiyorero. Zimye umuriro igihe cyose usoje ibyo wakoreshaga. Irinde gutuma abana kurahura. Kwitwararika ibikoresho byateza inkongi nka buji, ipasi, ibibiriti n'ibindi. Muvumvu, irinde gukoresha umuriro kugira ngo udateze inkongi. Kirazira kubika peteroli, lisansi na mazutu mu nzu cyangwa kubicururiza muri za butiki. Gutabariza ku gihe kuri nomero 111
na 0781311224 cyangwa se nanone 0781311224 z'ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi no kuzimya inkongi kugira ngo hakorwe ubutabazi bwihuse. Murakangurirwa kandi kugira ubwishingizi bw'inkongi z'umuriro. Ni ubutumwa bwa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA ku bufatanye na polisi y'u Rwanda. Kati ya kombereze ku makuru hajyanye n'icyorezo cya COVID-19 hano mu Rwanda, aho Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yatangaje ko ku munsi w'ejo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 8 mu Rwanda hagaragaye abarwayi bashya b'icyorezo cya COVID-19 bagera kuri 2, mu bipimo byafashwe bigera ku 2,397 byafashwe ku munsi w'ejo. Ejo nta muntu witabye Imana mu Rwanda azize icyorezo cya COVID-19. Ni mu gihe mu Rwanda hamaze kwitaba Imana muri rusange bazize icyorezo cya COVID-19 kuva iki cyorezo cyagera hano mu Rwanda bagera ku 466. Aba babiri bagaragaye ku munsi w'ejo bashya barwaye COVID-19 naba hano mu mujyi wa Kigali. Hanze y'u Rwanda, ambasaderi w'Ubushinwa i Moscow yise Amerika nyirabayazana w'intambara yo muri Ukraine kandi ashinja Washington gushaka gusenya Uburusiya. Ambasaderi Zhang Hanhui yavuze ko Amerika yashyize Uburusiya mu mfuruka binyuze mu gukomeza umuryango wa NATO ndetse no gushyigikira imbaraga zishaka guhuza Ukraine n'umwe bw'ibihugu by'Uburayi aho kwegerana na Moscow. Mu kiganiro yajyanye n'ibiro ntaramakuru by'Uburusiya TASS yagize ati yatangije kandi ikaba inyuma y'ikibazo cya Ukraine, Washington mu gihe gufatira ibihano Burusiya bitigeze bibaho ikomeje guha Ukraine intwaro n'ibikoresho bya gisirikare. Intego yawo nyamukuru ni ukuraniza no gusenya Burusiya binyuze mu ntambara ndende ndetse no gufatirwa ibihano. Igitekerezo cya ambasaderi cyenda guhuza n'impamvu Burusiya bwatanze butangiza ibitero mu gihugu cya Ukraine kuva mu kwezi kwa kabiri bimaze guhitana abantu ibihumbi n'ibihumbi ndetse no gusenya imijyi ndetse no kuvana abaturage barenga kimwe cya kane mu ngo zawo. Muri icyo kiganiro Zhang yavuze ko umubano w'Uburusiya n'Ubushinwa winjiye mu bihe byiza mu mateka urangwa n'urwego rwo hejuru rwo kwizerana, urwego rwo hejuru rw'imikoranire ndetse n'akamaro gakomeye. Muri Gashyantare, perezida w'igihugu cy'Uburusiya Vladimir Putin yagiye i Beijing guhura na perezida w'igihugu cy'Ubushinwa Xi Jinping igihe bifaru by'Uburusiya byari birimo kurundwa ku mpaka wa Ukraine. Yemera ibyo ibihugu byombi byita ko ari ubufatanye utagira umupaka buruta ubumwe bwose bwo mu ntambara y'ubutita. Zhang yaboneho kongera kwamagana uruzinduko rwa perezida w'Inteko Ishinga Amategeko y'Amerika Nancy Pelosi mu cyumweru gishize yagiriye muri Taiwan. Ubushinwa buvuga ko hari iyabwo kugeza kuri ubu, aho yavuze ko Amerika irimo kugerageza amayeri nk'ayo muri Ukraine na Taiwan mu kubyutsa imyitwarire yo mu ntambara y'ubutita no guteza amakimbirane hagati y'ibihugu by'ibihangange ashobora kuvamo intambara yeruye. Naho Leta Zunze Ubumwe za Amerika irashinja Iran gucura umugambi wo kwivugana John Bolton hagamijwe guhorira General Qasem Soleimani. Abategetsi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashinje umuntu ukekwaho kuba mu mutwe w'abasirikare barinda impinduramatwara ya Kiyisilamu muri Iran kuba ngo yarateguye umugambi wo guhitana John Bolton wahoze ari umujyanama mu by'umutekano wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho ngo bishoboka ko byaba biri mu rwego rwo kwihorera kubera icwa rya General Qasem Soleimani wishwe n'ubutegetsi bwa Perezida Donald Trump mu mwaka wa 2020. Umunsi w'ejo Minisiteri y'Ubutabera muri Amerika yatangaje ibirego bishinjwa Shahram Pursafi ukomoka muri Tehran birimo kuba ngo yarahaye umuntu $300,000 y'Amerika kugira ngo hazakorere ubwo bwicanyi Washington DC cyangwa se muri Maryland. Bolton munyapolitike w'inzobere mu bubanyi n'amahanga akaba anashyigikira byimazeyo impinduka z'ubutegetsi muri Iran
yabaye umujyanama mu by'umutekano wa Perezida Donald Trump ariko yavuye kuri ako kazi imbere y'uko igitero cy'indege zitagira abapilote za Amerika cyica General Soleimani i Bagdadi muri Mutarama mu mwaka 2020 mu magambo ye witwa Matt Graves umushinjacyaha wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Washington yagize ati ingabo z'abasirikare barinda impinduramatwara ya kiisilamu muri Iran zibinyujije ku ushinjwa zagerageje gukora umugambi mubi wica wahoze ari umuyobozi muri Amerika ku butaka bwa Amerika kugira ngo zihorere ku bikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yakomeje agira ati Iran n'izindi guverinoma z'abandi zikwiye kumva ko ubushinjacyaha bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abafatanyabikorwa bacu bashinzwe kubahiriza amategeko bazakora ibishoboka byose kugira ngo baburizemo imigambi yabo mibi kandi bashyikirizwe ubutabera. Ku munsi w'ejo Iran ikaba yaramaganye ibirego bya Amerika ivuga ko ngo bisekeje kandi ngo bidafite ishingiro. Reka twamaze mu kanya n'amakuru hari kuvugwa mu mikino. Rya juru rya karindwi abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kibonezamvugo kiboneye ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace. Usibye kuba horoshye kugera hakaba hafite parkingi n'ubusitani byagutse ni heza bihebuje ku bw'imiterere imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Si ibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo amapartement na maison de passage tutibagiwe sauna na massage byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787 ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Mu rwego rwo gukarishya ubumenyi bw'abana bacu, Lycée Rwamu Kirezi yemeru Intwari TVET School babateguriye amasomo y'ubumenyingiro mu cyo bise TVET Time. Muri ayo masomo harimo Computer Application and Multimedia Production, Masonry, Tailoring, Hairdressing, Tourism, Food and Beverage Services, Culinary Art ndetse na Auto Transmission and Control System Technology. Ni buri munsi kuva kwa mbere kugera kuwa gatanu, kuva ku isaha ya saa tatu za mu gitondo kugera ku isaha ya saa yine kuri B10 TV. Naho kuri B+ TV ni kuva ku isaha ya saa sita z'amanywa kugera ku isaha ya saa saba z'amanywa. Babyeyi, mushishikariza abana banyu gukurikira TVET Time. B10 TV na B+ TV zirahari ku bwanyu. Ese waba ushaka kujya kwiga mu Bwongereza cyangwa mu bindi bihugu byo hanze muri uku